Kone njyewe tugere nkabwire, bari abagabo bantera umujinya. Yes we. Mugani wa Jack niwe ubivuga, avuga ati: "Mwa bigoryi mwe by'abagabo, izo ntuzi zanyu mwirirwa mubunza." Nibe na Jack wenda bahuzwa n'ibiceri. Ndacanganyikiwe, ndikumva. Ntushake. Ncanganyikiwe, bazagire gute? Bazazizirike cyangwa babakone. Ese gukona ni gute? Ntabwo uzi ukuntu bakona ihene y'imfizi? Bayiceho. Mvara rata, reka mbabwire kuri Oya, ariko buretse, iyo bakonnye ihene y'imfizi baca Baca umutsi nyine w'akanyabugabo. Nabo bazabaca umutsi w'akanyabugabo, ntibazongere gutekereza ibyo bintu, kuko nicyo kintu gituma abana b'ubu ngubu, uzarebe umubare uri hejuru cyane cyane. Cyane ni w'abakobwa. Si uw'abakobwa babyariye iwabo. Iwabo babyara Babyara badafite bari ku adresse. mihanda, bari ku Nese Ni abo babyarire bagabo nyine, ni abo bagabo. Babyarire he nimba umugabo aguteye inda agahita Uri acaho uri iwanyu? Urasohoka iwanyu ujye kuba he? Noneho ahubwo akanagutera inda afite urundi rugo, ntari bugutware ngo ajye kugutunga. Ikindi yagukora Cyangwa ni tubafatire umwanzuro, sibyo? Kandi Umugabo ko bavuga ngo nagutera inda babakone. Oya, nagutera inda ujye ugenda wicare mu rugo rw'ahantu afite undi mugore. Ohoho, arabashutse. Niba mushaka gupfa mwishwe na ba mukeba wanyu, muzagende. Mukeba wawe yaguha umuhoro cyangwa akakuroga. Si umuyapanya yamuhaye nka data. Bajye babatera inda, muhita mugenda, tuvuga ati: "Wanjye ataha hano." Ariko icyo gihe babaye umugore nawe. Rata, babandi babahishira bugiye ikintu mugiye kubagiraho inama, ntabwo ari ugufata umwanzuro wo kujya kubana na ba bakeba cyangwa guta y'abana. Mwebwe mubahishira, mwebwe bana, mwebwe mugifite imyaka mitoya. Ego mama, ego. Bakimara Ego. kubatera inda. Ego cyecu. Ntabwo rata basheri, Ese uri ntabwo umukecuru? nshaje. Ese uri umukecuru? Inama ndi kubagira ni nk'iyo nakagiriye umwana wanjye, kandi icyo kintu ndi kubabwira, simbabwiye ko mbahishira akabanga, nzababwira impamvu, ariko reka mbanze mbagire inama. Hello guys, hello, mumeze mute? Kanizere ko mumeze neza, nanjye meze neza, ndashima Imana. Twebwe tukaba turi Dream Sita TV, tukaba tugiye gutangira kujya tubagezaho ibiganiro bitandukanye, utuntu nyine twinshi twiza cyane tujya tubashimisha. Siko nivuze mpaka mpaka. Aha ngaha muri kuhabona umukobwa mwiza cyane cyane, ibwiye abafana. Hey, hello guys. Shamva nanjye ndabasuhuza. Nizere ko mumeze neza. Yego. Nkuko mushiki wanjye yabibabwiye, Yego. twebwe turi abasista basize hamwe. Yego. Dream Sister TV. Iyo ngiyo niyo channel Reka yacu. mbisubiremo. Twitwa Dream Sister TV. Okay. Dream Sister TV. Ubwo rero iyo niyo channel yacu. Nkamwe nk'abafana bacu tugiye gushaka ubu nonaha. No, umva, njye hari ikintu nshaka Umva, kubabwira. badukunde chérie. Mudukunde, mutwiteho, muduteye igihe, muduteho umwanya, natwe tujye tubatamo iki? Utuntu twose, biki, ibiganiro, amaprank. Prank. Mva, Prank zo muri surprise. love, prank zo muri nyine tugiye kubahigira iki, utuntu twiza. Mudukunde, mutwiteho. Umva, sinzi ukuntu nabibabwira. Umva, nimudufasha ibintu byose bikaba neza, n'amafilimi tuzayabatamo, utuntu twose. Umva, twebwe nyine turiyaminiya nk'uko mutubona, turi abakobwa biyaminiya byatari. Aba Dream Sister TV. Yego. Barajyayo ko twaje. Umva, turatwika ko. Ubu twaje twambaye iki? Ko twajera. Twaje twambaye iki? Ariko chérie, hari ikintu cyambabaje nabonye ku mana ndi kuza. Igiki? Nabonye umukobwa nyine nabonaga akiri mutoya, akiri muto, mbona ahetse akana nyine, yari ahetse akana nyine k'agahinja. Namubaza: "Se kubera icyo uri hano?" Arambwira ngo ni haba, kandi yari afite akana gatoya. Ku muhanda se? Ku muhanda. Njye njya nibaza nk'umutipe uba waramuteye iyo nda. Ibi bintu uko byezera. Ubwo nyine ni nk'umusore cyangwa umugabo cyane, amva benshi ni abapapa bubatse, bafite ingo zinakomeye cyane. Nyine Nk'uwo nguwo reba, aba ari nk'umukozi njye mpita ahantu. Nimajina nk'umuntu, nk'umupapa uba, nk'umupapa cyangwa umusore uba warateye uwo mukobwa inda, yarangiza ntiyibuke wa mwana, ntiyibuke ko bagize icyo bakora kugira ngo atwite, ngo amukurikirane. Ako mwaba papa mwe, mwaba basore mwe, mwatubabariye mukadufasha kweri. Ca, Njye ni ukuri nagize naje icyo kintu kiri mu mutwe wanjye. Ibaze. Naje mbitekereza, ndavuga se kuko nk'umuhungu wifata cyangwa umupapa ukifata wewe n'ubushongore bwawe n'ubukaka bwawe, ugatera umukobwa inda, warangiza ukamujugunya, ntumufashe, ntugere gute, ntumukurikirane, uba uzi yuko uwo mwana wabyaye, iyo nda wateye, ko we aba yaremeye mukabikora mukishimana, ni ukubera iki uhita umufata ukamuterana, ukamujyana nk'ibishingwe, ukamujugunya? Urabivuga ki ibyo bintu? Sha, jye rero ibi bintu ni ibintu byeze. Kandi Ni ubona ibintu ko ari byo bintu bisigaye biriho. Cyane, bireze, biriho kandi byanahozeho. Nese ibi bintu, sorry gato, reka nanjye mbahe ubuhamya. Ibi bintu impamvu ugiye nanjye bigiye byambabaje, ubu nabuze ukuntu nanabivuga, ni ukuri, kandi ibi biseka urabivuze, ubwo nanjye mpita ntekereza. Ariko ma Mpise ntekereza. Abenshi baba ari abapapa kuko bafite ingo. Bafite ingo, bubatse. Akifata. Ese ubundi njye reka mbaze ikibazo: nk'iyo ubundi mubayeho mute papa? Mumeze neza papa? Bameze neza, bameze neza nyine, urumva Nk'iyo se hari ikibazo wifashe bafite? Ufite umugore, ufite abana, sibyo? Ufite nyine urugo tu, ufite family, ufite Noneho ikintu kibabaje kuruta ibindi, Ata. ugasanga umuntu nk'uwo nguwo umukobwa yateye inda yaracecetse, aramuhisha sha. Ugasanga nk'uwo nguwo yateye Njye umwana ntago w'imyaka naguhisha. 13, aramuhisha neza kugira ngo byibuze hatazavuka n'ikibazo. Njye ntago naguhisha. Noneho akarangiza agasubira inyuma Nyine njye mba ndi akamwica sha. kwibaza, akamwica. Kuki aramutse abivuze nk'uwo ahita amukuraho? Noneho nk'uwo nguwo yabicecetse amwicisha inzara, niko kwa kujya ku muhanda akaba mayibobo, nabe yanakita no ku mwana wiwe. Ibi bintu birambabaje. Sha, ndakubwiye ngo Ubwo numva narira. Gihorere. Ndi kumva narira, ariko nyine ni hari ibintu ureba, njye mba ndi kwibaza nk'abapapa baba bafite ingo, bafite family, bafite nyine umuryango, ugasanga umugabo ntabwo anyuzwe na wa mugore afite, uri kumva? Ugasanga amaso ye ahora ari kureba, reba, reba, umukobwa yamucaho akarangara akamureba. Uba uri kurangazwa n'iki? Uba uri kureba iki? Kuba waramaze guhitamo, kuba waramaze gushima already, uba warashimye, warabyaye, waragize gute, nicyo kintu kindi uba uri kureba hariya kuri uriya mukobwa wa wundi wo mu rugo adafite? Abagabo b'iki gihe se Njye shahu. Mubyandike muri comment ibi bintu, mubimbwire neza. Oya. Ni iki kintu uba uri kureba kuri wa mukobwa wa wundi wasize mu rugo adafite? Ni nk'uko iyo umukobwa wo hanze amaze kuryamana nawe bihita birangirira aho ngaho, kuko yamurebye, icyo yashaka kumurebamo yakibonye. Aba ashaka iki Agahita ubwo? amuta. Aba ashaka iki, chérie? Aba ashaka nyine, ngaho bitekereze nawe, aba ashaka Ntabwo iki? ukizi ikintu aba ashaka. Nakibwirwa n'iki se? Biriya bimara nabirakariyemo, ahubwo nanabakubita burangiye nanabegereye. Uranatukanye. Ngo iki? Mbese buriya mbana ubwiza ukuri, buriya bafite ubwenge? Kubona umwana w'imyaka 13, 14, 15, 16 bifata baka we. Ariko buriya njye hari ibintu njya niki nyine ndeba, njya ndeba nkagira nyine nkabitekereza, nkabura igisubizo cyabyo, kandi icyo njya nkunda kubyibaza nyine. Ubundi ubwo ku mugani nka uriya mugabo uba ufite urugo, ufite famille, ufite family mu rugo nyine, umugore, abana, uri kumva? Ni ikintu gituma akararuka akagenda gushaka nk'undi mugore nyine, buriya ni nk'igiki? Ni ubucucu. Ni ubucucu. Cyane. None se Ko nawe uzi ko ahubwo uri n'agashwi. Reka ariko nkubaze: ikintu cyatuma uta umugore wawe wakunze, ukamushaka, mugasezerana, mukabana, ukamukura iwabo mu bakobwa bangana nk'abo uri kwiruka Ese kuki kiba ari igiki? Reka nkubaze: kuki iyo tuvuze kuri iyi ngingo uhita urakara? Njye biba byambabaje, mfite ubuhamya, mfite ubuhamya. Duheho gatoya. Tube tubiretse. Dutemo Ibyo tube tubiretse rata, bachéri, ibi bintu tube tubiretse. Nzagaruka nimbona mwankunze nyine, mushaka kumva ubuhamya bwanjye, muzanyandikire muri comment, njye nzabibona, singo mbasubize mbabwire. Dushaka kumva nyine ubuhamya bwawe, by the way. Ya, ubuhamya. Tuguteze amatwi, tubwire gato. Siko numva washyushye. Ubuhamya Njyewe ndabufite kandi impamvu nzabutanga, iyo nzabuha tuvuze ko ibi abakunzi bintu banjye. Iyo tuvuze ko ibintu uhita urakara, mbamara n'ikiganiro uhise ukigira inama. Byihorere rata, abashuri, reka njye mbabwire, mujye mwirinda Oya, biriya buriya bigabo, biriya buriya njye bisaza. Nabonye impamvu buriya imipuri iratandukanye. Njye reka nkubwire, tugenda kwiyamye, imva we, imva ibintu avuze ngo imipuri, man, ngo imipuri iratandukanye, man. Wanabona cyokoza da nawe utera ibuye nose bariya birukanka mu biki? Oya. Baba bashaka iki? Imva abeg, abagabo, please mumbabarire, mutwandikire niba Yego we. Kuko nibo babizi. Hariho ikirabura n'icy'inzobe n'icy'icyatsi n'icy'ubururu. Njye murambyibaza, sibyo? Kandi ni ukuri biri sérieux, icyo kibazo ndakibaza. Mumbabarire mumfashe, mwaba papa mwe, mwa basore mwe, munyandike muri comment niba imipuri itandukanye, eh? Se kuri kubivuga ukanaseka, kuki uri kubiseka? Imipuri iratandukanye erega ye. Ego. Isoni njyewe baniraza. Akira tapesi tape. Man, gira jye ntukajya untesha umutwe. Niba itandukanye batwandike muri comment batubwire, sibyo? Nyine ni ikibazo duhora twibaza buri gihe. Ariko iranatandukanye. Aha. Ibyo ni ibintu bikaze. Naho nashaka kumenya, ngansobanurire. Iratandukanye. Itandukanye gute? Uzagiye kuri YouTube, hari ibintu njya mbonaho bavuga nyine ubwoko bwabyo. Uzasanga nabo bafite impamvu Vugamo nka babikoze. bitatu. Ntabwo nabifashe mu mutwe, nicyo kibazo. Oya, ariko ntabwo wakwibagirwa basi n'akamenyetso na kamwe nawe waba Ntabwo warasomyemo. Ntabyo bwora, ntawe ushaka, ndakurahiye. Imipuri. Iyo mipuri. Imipuri iratandukanye. Imipuri. Imipuri. Oya, ariko reka kwijijisha. Imipirizo. Kamerama, kubera umva impamvu nyine twe tubivuze, uri kumva hari ukuntu nk'umugabo aba afite umugore n'abana nyine, ariko umukobwa yacaho ukabona aramurarikiye, ukabona nyine irari riramwishe, nawe ukabibona nyine, duhita twibaza watureba hagati yacu, muri twe ninde wararikiye? Muri twe ninde wararikiye telefone? Se uri kuyibona imbere yawe, niyo wararikiye? Yararikiye. Iyihe se? Iyo ngiyo ufite nyine, nicyo twari turi kuvugaho. Twari turi kwibaza nimba wenda imipuri cyangwa se mvuge ngo iki kundi, mvuge iki, ibitsina. Ibitsina wabivuze mu mazina yabyo se? Ego, uramenye, uri kumva twari turi Imipuri. kwibaza nimba bitandukanye, kuko hari igihe ubona umugabo agiye ku mugore wa mbere, uwa kabiri, uwa gatatu, uwa kane, uwa gatanu, eh? Biratandukanye, biratandukanye. Ase waritse imipuri. Toka shitani nawe. Wakumva Uraje. Wabona ari uwa mbere mu bakunda iyo mipuri. None se weka nkubwire, ni ukuri abagabo bisubireho, si tube turi guseka ngo mujye ngo ntabwo biba ibyo bintu bibabaje. Birababaje cyane. Biba biteye agahinda. Mwagiye muguma hamwe, mukaguma ku mupuri umwe koko, umwe ko nta kintu utwaye. Ariko se ahubwo niba banabikunze gutyo, bakabona hari ikivuyemo, kuki batafata umwanzuro wo gufasha ba bantu Aho bateza sha. icyo kibazo? Aho hatinde mwana, Nyine aho. Ngatekereza nk'umwana, iyo bifasha bagafata umwana w'imyaka 13, 4, 5, 6. Oya. Subizi Oya, noneho nashake abe ari n'uwa 40, nashaka abe ari n'uwa 40. Oya, wenda wa 40 aba akuze. Oya. Yanishabikira. Uwa 40 se ntabwo aba abyara umwana nk'uwo mwana w'imyaka 13? Ariko ntabwo baba ari bamwe, nk'uwo se aba afite akazi, uwo mutoya. Kubera? Ubwo bwenge bwo kujya gutekereza iyo mishabikire aba bufite. Oya. Kandi niyo mpamvu ahubwo leta ikareba marika bazabakone. Njyewe tugere kabubwire, bari abagabo bantera umujinya. Yesu we! Mugani wa Jack niwe ubivuga, avuga ati: "Mwa bigoryi mwe by'abagabo, izo ntuzi zanyu mwirirwa mubunza." Nibe na Jack wenda bahuzwa n'ibiceri. Ndacanganyikiwe. Ndi kumva Nushake. ncanganyikiwe. Bazagire gute? Bazazizirike cyangwa babakone. Ese gukona ni gute? Ntabwo uzi ukuntu bakona ihene y'imfizi? Bayiceho. Mvara rata, reka mbabwire kuri Oya, ariko buretse, iyo bakonnye ihene y'imfizi baca Baca umutsi nyine w'akanyabugabo. Nabo bazabaca umutsi w'akanyabugabo. Ntibazongere gutekereza ibyo bintu, kuko nicyo kintu gituma abana b'ubu ngubu, uzarebe umubare uri hejuru cyane cyane. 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 Ni w'abakobwa. Si uw'abakobwa babyariye iwabo. Iwabo babyara Babyara badafite bari ku adresse. mihanda, bari ku Nese Ni abo babyarire bagabo nyine, ni abo bagabo. Babyarire he? Nimba umugabo aguteye inda agahita Uri acaho, uri iwanyu, urasohoka iwanyu ujye kuba he? Noneho ahubwo akanagutera inda afite urundi rugo, ntari bugutware ngo ajye kugutunga. Ikindi yagukora Cyangwa ni tubafatire umwanzuro, sibyo? Kandi Umugabo ko bavuga ngo nagutera inda babakone. Oya, nagutera inda ujye ugenda wicare mu rugo rw'ahantu afite undi mugore. Ohoho, arabashutse. Niba mushaka gupfa mwishwe na ba mukeba wanyu, muzagende. Nyoba mukeba wawe yaguha umuhoro cyangwa akakuroga. Si umuyapanya yamuhaye nka data. Bajye babatera inda, muhita mugenda, tuvuga ati wanjye ataha hano, ariko icyo gihe babaye umugore nawe. Data, babandi babahishira bugiye ikintu bigiye kubagiraho inama, ntabwo ari ugufata umwanzuro wo kujya kubana na ba bakeba cyangwa guta y'abana. Mwebwe mubahishira, mwebwe bana, mwebwe mugifite imyaka mitoya. Ego mama, ego. Bakimara Ego, kubatera mukecuru. inda. Ego cyecu. Ntabwo rata basheri, Ese uri ntabwo umukecuru? nshaje. Ese uri umukecuru? Inama ndi kubagira ni nk'iyo nakagiriye umwana wanjye, kandi icyo kintu ndi kubabwira, simbabwiye ko mbahishije akabanga, nzababwira impamvu, ariko reka mbanze mbagire inama. Bagira inama. Mwebwe mukimara kumenya Nanjye ko numara babateye kugira inama izo- abo bantu, ndahita mvuga ku bagabo. Njyewe abagabo ndabatindaho. Ubu nushake, numara kumenya ko baguteye iyo nda, inshuti yanjye, wowe ako kanya, Ako kanya. Nta n'impamvu yo Mbese kujya wowe ako kunegira. kanya umenya ko baguteye inda gute? Vuga ngo nyuma y'ukwezi inda imaze kumva ko nyine amaze kumva ko Nyuma y'ukwezi, icyumweru kimwe, n'uba utangiye kuruka uri mu Ntabwo bose Ma, baruka. ibintu byanukiye ibi. Ntabwo bose baruka. Ubu utazamara ukwezi kose atarabimenya, Akajya avuga ngo biramureba. Ngo ndwaye igifu. Ngo ni igifu, ngo Ugakoza narwaye umuceri. urushwima. Bamubwiye ati ese ko inda iri kubyi, ngo ni urushwima. Ugakoza umuceri mu nda. Ngo ni igifu. Watubwira, utanya. None ukaba uragurutse. Bakubaza ngo se we wabaye iki? Mba numva ngo igifu ngo kiri kundya. Ngo no mu nda Mu nda ngo harya. harandya. Urabahishira. Wahita uvuga ko ari inda Ubahishira baguteye. N'iki wavuze ko ari ikigabo mwahuriye aha cyagushukishije uduceri, ntibakurengereza 5000, ndabizi. Arega abagabo b'iyi minsi baranakennye. Barakennye. Uri kubarenganya, barakennye. None se kuki batemera ko bakennye ngo izo ntuze zabo bazifate bazizirike? Kandi bitakunda baba bashaka Kubera kuri iki none? kuyishakashaka. None niba uwo mukobwa we yemeye kubyemera nyine, Umva akemera nkubwire, kuguha. wa mugabo wamaze Ntabazi ko kubagira habaye inama. Buretse. Utundi kukuta Uretse uri kunca mu ijambo ntarabagira inama, ariko reka mbanze mbabwire rata, reka mbabwire inama ya mbere ngiye kubagira ukimara kumenya ko Ego. utwite. Mujyanama we. Se, ubundi kandi akukubita ngewe ndi kumva uri kumbangamira. Rata, reka mbabwire abasheni, mukimara kumenya ko mutwite, ikintu cya mbere, Tuguteze nta amatwi. n'impamvu yo kugira ngo ujye kumubwira cyangwa umugishe inama ugira ibiki. Umuntu akwiyereka mukimara kubonana. Ahita yigendera. Cyane. Ariko se mu buri mupira bawuhaze yagiye wenda Niba muhuye uyu munsi, yaguhamagaraga kuri telefone: "Allo chéri, ugeze he? Uri mu biki? Uri gukora?" Ntabwo bigezweho wowe. "Allo baby, bite?" "Eh baby." "Baby, wariye? Baby, woze? Baby." Baby. Eh. Baby, baby bigizwe n'ingombajwi eshatu n'inyajwi imwe. Icyo kintu Hatinda kuri baby, umuntu uzakwita baby. Iryo jambo riraryana. Ati bébé ni umwana urera muri berceau, bébé ni umwana urunya kuri pot, bébé ni umwana batamika. Ariko nyine tekereza umunyago akubonye warakuze, warameze amabere, utambuka, ikibuno Agatangira. kigatitira, agatangira agakanura amaso, akenda kuyaturumburamo. Wabivuze mu cyubahiro ukavuga nyashi. Ikibuno, nyashe se, ibyo ngibyo si byo bigiye gutuma ahubwo abakobwa bacu babamara? Ni nyashi Amanyashe. Nawe. Amanyashe menya aricyo cyatumye ntazigira. Rata, reka mbabwire, namwe bakobwa mufite nyashi, basi mujye muzi ngenzi zunguriza mu mutima. Ubwo rero namwe nimushaka mujye muzizungurizamo imbere. Reka nkubwire, si wamaze Iyi kubagira nama ngiye kubagira, buretse ariko uyu mujyanama Ikiri gutuma- aratinda. Rata ari kunca mu ijambo. Umujyanama rwose Uyu nawe aratinda. mukecuru ushaje gutya nawe ntabyi Njye wabaze. ndisaziye mw'abantu mwe, njye ndisaziye mw'aba mama mwe, mw'aba papa mwe, hatazagira umuntu umunyoberaho. Ahubwo njye mbanze mbagire inama, mbite mbwira abapapa bayoboke abakecuru bangana Oya, gutya. Vuga kuri byawe, njye ndavuga abapapa, wowe vuga ibyawe. Wavuze ngo uragira inama abantu, njye ndavuga ku bapapa. Okay, abasheri ngare kanjye. N'abasore. Mbagire Abapapa inama. n'abasore mwabanwe, ndaje. Nyine buretse ndibande. Buretse urababwira mu kanya, njye reka mbanze Nacecetse. ngire abasheri banjye inama. Nacecetse. Abashu, nanjye ndi mutoya, turi mu rungano rumwe, turangana. Abari munsi yanjye, mva nanjye ndahita njya munsi yaho ndi. How old are Tungana. you? Ariko Imyaka ingahe? Ibyo ntabwo bikureba. Kandi uvuze ngo uri bebe. Ntabwo ibyo bikureba, ariko rata reka mbabwire: mukimara kumenya ko mutwite, mujye muhita mugenda mwegere ubuyobozi bubegereye, mutange ikibazo cyanyu. Bahere kuri mama wabo, bababwire mama na papa, ariko Reka rata mbabwire, abo babyeyi banyu muzajya kubwira, uzasanga harimo uwuziranye na cya kigabo, ahita akubwira ati: "Tugende tujye kumutera, aradukubita 50 cyangwa miliyoni, inda tuyiburizemo cyangwa birangire tukuretse ubyare." Umwana namara gukura, ya mafaranga iwanyu barazaba barayariye, barafatanyije na cya kigabo, ntibazongera Si kukwitaho. Bazaba bemeye inshingano zo kurera wa mwana. Uretse nyoko na so bazahita baguterera inyuma, bakwihorere, bagute, bakubwire ko batagutumye. Wa mujyanama we, Buretse. soza. Buretse. Uyu Bazakubwira ko mujyanama batagutumye kuzana iyo nda, kandi wowe ubwawe wari ukwiye kugira ute? Kwifasha no kwihagararaho. Mbere y'uko ubibwira iwanyu, ujya ubanza ubibwire Ni ubuyobozi. ukuvuga ngo ushatse kuvuga ngo abantu bajye bihagararaho. Bihagarareho nyine, ariko ntimuzihagarareho ka wa munyacyaro wavuye mu cyaro yagera mu mujyi bambwira ati: "Wihagarareho," akikandagiraho, akakwivaho, bukamwiriraho. Umuntu ati: "Se ko wagumyaho?" Ati ngo bambwiye ngo nihagarareho. Ntabwo aricyo kintu mbabwiye mwebwe Bambwiye ngo nihagarareho. Mumenye Ni gute- kuvuga hoya. Ni gute uri kumbwira ngo njye niveho? Bambwiye ngo nihagarareho njye. Oya, rata, ntabwo mbabwiye kwihagararaho kuriya. Mva mwemere, mumenye kuvuga hoya, mumenye kuvuga yego. Wavuga? Reka nkubwize ukuri, ibintu uri kubwira aba bakobwa, abantu banyarwandakazi, ntabwo babishobora. Bavuga ngo hoya. Kubera iki mutabishobora? Bavuge hoya nyine. Bavuga ngo hoya. Yes. Kandi rimwe na rimwe usanga aribo nyine bagenda babigiramo uruhare kugira ngo batware izo nda. Kugira ngo okay, umuntu umukobwa agize uruhare rwo kugira ngo atware iyo nda aba ayishaka. Bayishaka si? Ariko no Shawe, tubi buretse nitunabatera amabuye. Abaki? Kuko abo bakobwa hari igihe usanga Nanyize ngo uvuze abagabo. Oya, abagabo bo ni ibigoryi. Hari igihe usanga Abagabo ni ibigoryi. Kandi uratuma mbatuka. Hari igihe usanga Kandi uwo babatutse. mukobwa bamuhaye amafaranga, akennye, afite ubukene, Akabyemera. akabyemera. Wa mukobwa uburaye, wa mukobwa utagira haba, agahura na cya kigabo gifite amafaranga ajejeta, ese azamenya Ibintu ubwenge? Birancanga, ndacanganyutse. None se nye ngaho bitekereze nawe. None se Ese azamenya ubwo bwenge? Basi niba wiyemeje guhereza umuntu ikintu, uzi ko hari ikintu nawe umushakaho, mwabagabo mwe mujye mutanga amafaranga adatubutse, ku buryo Atubutse. nunamutera n'iyo nda rwose pe, nunamutera iyo nda ari bubone uko yikodeshereza inzu, ari bugure imyenda y'uwo mwana yenda umuteye, ari bugure Iwacu, buri kimwe cyose. Ibaze ko iwacu hari umusaza wari urwaye sida. Noneho uwo musaza umukobwa cyangwa umugore bajyaga baryamana yahitaga amuha ikibanza. Yamara kumuha ikibanza, akamubwira nyuma nyine baba bamaze kukimuha, agahita amubwira ati: "Icyo kibanza ni irimbi ryawe." Nta kibazo. Nguhaye irimbi. Uwo nguwo rwose tumuhaye amashyi, uwo nguwo tumuhaye Ariko amashyi. urabivuze ngo wajye batangaye tubutse, mpita mbyibuka. Nyine uwo Yaravuga nguwo ati: turamushimiye. "Nguhaye irimbi." Kubera yuko azi ko aguteye ikibazo, ariko nyine akigufashije kukibamo. Cyane. Ariko niba weho muhungu, niba ufashe umuntu muzima, ikintu aba agiye kuguha kiba ari icy'agaciro, kabone n'iyo havamo iyo nda, kabone n'iyo havamo iki, ariko jya umuhereza ikintu gitubutse. Rukumva ukifata ngo uzanye ngo turaha muri enveloppe sha. Ego ikiraha, ariko burya utaha uteye ku mupfu. Ngo turaha muri enveloppe, ngo irindazi, wa basi wazanye ifi, wajyanye inkoko wenda, ukanabikorana yanariye n'iyo nkoko, ukamutera n'inda yanariye n'inkoko. Njyega mbabwire ibi Ariya bintu. nkoko yo ntari bugende akajya muri toilette akayijugunyamo, si umwanda? None se ko wazirikira aho? Byose kimwe. Cyangwa igisheke. Byose kimwe ratabajeri. Cyangwa igisheke mwa. Umuntu akimara kuguhikira, ujye ukirya, numara kukirya nakuzanaho uri kureba inyuma. Ibya Yesu azaza. Umva, amaguru yabangira ingano. Niba wenda duhuye, wenda nkavuga ngo ndakuguriye ikiraha, jya ugifata umeze gutya, uhite uvuga ati "Urakoze", uhite uca. Uhita ucaho. Ese Bitabaye ni iki ibyo bigize? Bitabaye ibyo, Yewe, ukirya abagabo. ureba imbere, basunikira imbere. Abagabo, reka nkubwire, abagabo, mwabagabo mwe, mwabasore mwe, turabibujije.